Kenshi na kenshi mu buzima busanzwe, iyo usohokeye muri hoteli runaka, nta muntu n'umwe ugomba kumenya ubuzima bwawe cyangwa se ibyo ugomba gukorerwamo, cyane cyane yuko uba wabyishyuye. Bisa nk'ibitangaza, umusore n'inkumi bo mu gihugu cy'Ubushinwa baragiye muri hoteli, gusa nyuma yaho bakaza gutungurwa bisanze kuri zino mbuga zicuruza amashusho y'urukozasoni nabo batabizi. Bisa n'amahano, bisa n'ibishyashya, kuko ntabwo ari ibintu bimenyerewe mu muco usanzwe, aho umuntu ajya gukodesha hoteli runaka agafatamo icyumba, hanyuma ibyo akoreye muri icyo cyumba bikajya ku karubanda nta ruhare na ruto abigizemo. Ariko mu gihugu cy'Ubushinwa byarabaye. Uyu musore n'inkumi rero bakodesheje hoteli mu gihe kigera ku minsi 3. Mu by'ukuri byari ibintu bisanzwe cyane, kubera yuko hoteli nyine abantu barayikodesha bakamaramo igihe runaka biyemeje. Gusa rero couple yo ibyayo byaje kuba birebire, nyuma y'uko bagiye gukodesha iyi hoteli bakayimaramo iminsi. Nyuma yaho rero barangiza bakigendera, hashira amezi make cyane, hanyuma bakaza kwisanga kuri zino mbuga zicuruza amashusho y'urukozasoni, video yabo bari guhuza urugwiro nyine, ibihe byiza bagiranye muri hoteli, bikarangira video yabo igiye hanze igacuruzwa kuri izi mbuga buryo nabo batazi. Hoteli zimwe na zimwe zo ku isi ntabwo zikunze kuba fair, by'umwihariko mu gutanga serivisi no kubika amabanga y'abazikoresha, aho zimwe na zimwe zigenda zishyira amabanga y'abazikoresha hanze, cyane yuko ibyumba byazo cyangwa se amachambre yazo akunze kuba arimo kamera, cyane cyane bivugira ko ari kamera z'umutekano. Gusa hamwe na hamwe hari hoteli zitemera gushyira kamera mu byumba kubw'umutekano w'ababikoresha, by'umwihariko cyane cyane ko mu makorodoro ariho hagomba kuba harimo kamera, cyane ko wenda nta muntu n'umwe ushobora gusohoka wenda ikintu kitari ikiye mu cyumba cya hoteli. Ubuzima bwite bw'umuntu ni ubuzima buba bugomba kurindwa cyane. Gusa kwisanga bwageze ku karubanda nyirabyo atabigizemo uruhare ntabwo bikunze kubaho, ndetse bivugwa ko ari amahano akomeye cyane. Ibaza aka kanya uri umugabo ufite umugore, mugirana urugwiro cyangwa se mufite uko muhura nimugoroba mugiye kuryama, bikaza kurangira bigiye hanze mu buryo utazi, wakeka ko ari umwe muri mwe wabashyize hanze. Impamvu uyu munsi wa none rero hoteli zimwe na zimwe serivisi zazo zikemangwa, by'umwihariko mu gucunga ndetse no kubika amabanga y'abazikoresha. Aha harimo nko gutega abazikoresha kamera mu byumba bitandukanye, amakorodoro n'amadushe, aho amashusho afatwa n'izi kamera ashobora gukoreshwa mu nyungu z'abakoresha izi hoteli cyangwa se z'abamanager b'izi hoteli, mu kuyacuruza ku mbuga nkoranyambaga zicuruza ayo mashusho, cyangwa se kuzikoresha mu bundi buryo bushobora kubabyarira inyungu. Bisa n'ibitangaza rero kuba amabanga yawe yajya hanze utabigizemo uruhare, nyuma y'igihe runaka ukisanga hanze utabizi, ndetse bikanagutungura cyane. Hano wisanze ni kuri Tefa Rwanda. Nimba uri mushyashya, ndagushishikariza gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi. Nitwa Elize Taifa. Imana ikwishimire kandi ikomeze ibane nawe. Ciao ciao.